Okay, mwiriwe neza, nshuti za Beats Medit. Ubu tuvugana ngaruwe n'umushinga. Ewana, abantu benshi mbona muri gukerensa, kandi nyamara ikigaragara cyo uyu mushinga ufite icyo twakita amafaranga. Bo ukuntu bimeze, inshuti rero za Beats Medit, nk'uko bisanzwe, ubu tugiye kuzajya ducishaho ibiganiro bigaragaza cyangwa se bitanga amafaranga. Ukuntu bimeze, zaba platform zisaba amafaranga, zaba mining za buri munsi zitanga amafaranga, hose nta handi tuzajya tubikura usibye kuri Beats Medit. Wowe icyo usabwa nk'inshuti y'abantu, wowe ugomba gukora subscribe nk'ibisanzwe, ukagenzura neza ko wakanze kukazogera, ewana, asigaye tukagendana neza cyane. Nta handi, ni kuri Beats Medit. So bantu banjye rero, reka dutangirane n'iyo bita Not Pixel. Abantu benshi banyandikiye bambwira ngo byarabananiye, byarabananiye. Mbo hari na group ya WhatsApp, niho kenshi bitumye mvuga ati reka nkore iyi video. Iyi video ishingiye kuri Not Pixel. Rero tudatinze, umushinga tugiye gukoraho dore ni uyu nguyu, ni uwo nguwo rwose muri kuwubona, bawita Not Pixel. Uyu mushinga rero, ku ba nyirawo amba bagiye mwagiye musobanukirwa, kuri ba nyirawo, uyu mushinga uragira uti: ba nyirawo icyo baje bakoze bashingiyeho ni ugutanga amafaranga, ni ugutanga amafaranga kuri buri umwe wese. So ba nyirawo rero ni ba nyiri Ton Coin na Blum Coin, nimba muzizi. Blum nayo dore iri déjà, turimo turayimininga, tuyigeze kure. Dore ni ba nyiri uyu mushinga, nimba muri kureba neza, nabo bafitemo ukuboko. Kandi Blum twibukiranya neza ko ba nyirayo ari umuntu ufite ukuboko kurekure cyane muri ya exchange twita Binance. So rero wowe uri kumwe natwe, ugendana natwe tanu kwa tanu, uzagenda usobanukirwa icyo mining ari cyo. So ubu rero turafunguye application yacu, muri kubireba. Icyo urakora, uraza hano ukande kuri mine, cyangwa se nubona bifite ikibazo kuri mine Not Pixel, uraza hano kuri start nk'ibisanzwe. Reka dukandeho mu gihe turindiriye ko network ziza. Nkubwira ati nyarukira muri message za mbere, muri comment za mbere, urasangamo group link, asigaye joining kugira ngo amakuru atazajya gucika, kuko muri group link niho habera, muri group yacu niho haberamo udushya twa buri munsi. So twinjiye rero, twinjiye muri application yacu. Twebwe urareba, ngewe mfiteho dukeya, 1071, ariko icyo nari ndi guprintinga ni iyi. Nimba muri kureba neza, icyo nari ndi guprintinga ni iyi, iyo bita Major, nawo ni umushinga. So rero ati Major nayivanye hehe? Mushobora kwibaza ati Major nayivanye hehe? Kurikirana nanjye neza, tugendane. Naje nkanda, oh, sorry, sorry, sorry gatoya, sorry gatoya. Mbo ahantu Major twayikuye, ariko ikintu cya mbere ukibanza, ndakeka task z'aha ngaha mwarazikoze zose, ndaclaiminze. So gatoya, uraza ukande hano. Sorry gatoya, sorry, hashobora kuba hajemo ikibazo, ariko ndakibereka, ndabereka, nta kibazo bantu banjye. Still dukanda hano kuri start, turindire network gatoya zibanze zize, zibanze zize. So task nababwiraga rero dore ni izi. Urabanza dukande hano kugira ngo dusobanukirwe. Task urascrollinga uzamura, urakanda uzamura, izo ni task. Urareba njye déjà zimwe nagiye nzivanamo, nimba muri kureba neza, dore njye nagiye nzivanamo. Iyi ni iya mbere, iya kabiri, iya gatatu, harimo n'izagiye zinanira kuko nyine hari byinshi cyane ntarakora. So ikindi ni ukuza, nimba ukoresha premium Telegram, uraza ukore hano, déjà barakuvivura nabo ubwabo, urihita wivivura ubone coin zingana kuriya. So ukuntu bimeze rero, turaza kugira ngo tubone agafoto ka meja kugira ngo dukore, uraza aho ngaho aho nkweretse, haba ariho ukanda, ahasigaye winjire ukande hano kuri catalogue. Gendana nanjye neza. Twebwe kubera twari turi guprintinga meja, dore ngiyi déjà, gendana nanjye neza, turayikandaho. Hano haraba handitse, hano hari select template, select template, wowe haraba hasa ubururu. Yego, asigaye tugendane neza. Asigaye mara kuhakanda ndasubira inyuma, gusubira inyuma kuri not pixel, gusubira inyuma mbanza hari abatabibonye. Abo gusubira inyuma turakoresha ni hano aha, dusubire inyuma. Noneho nimba mureba neza, kugira ngo tuzane ya meja yacu ahantu iri, turakanda kuri aka gafoto ka meja kaje hano. Hari abakora na bloom, hari n'abakora byinshi, ariko njyewe ndi gukora meja, niyo ndi gukora. So uze ugakandeho cyane, ukigakandaho bahita bakuzana kazoominze. So ikintu tugiye gukora ni ukugapaintinga hano. Ubundi hano haba harimo umuhondo, haba harimo umuhondo, nimba ureba neza hano haba harimo umuhondo, harimo ni umuhondo, hari n'aha orange hano ku ruhande. We icyo urakora urifashisha ni ukuzoomingisha ukoresheje intoki zawe, intoki zawe urazoominga gutya, urebe hari utuntu tw'udutemplates tuba turi kuza dutera duhita tugenda. Wowe icyo urakora uraza ukozamo urutoki, déjà hagahita hazamwo ako kantu. Ugikozamo urutoki uracunguka ukimura kano kantu ahantu kari, haba hatari umuhondo, haba hatari umuhondo cyangwa se hari orange, uhita ukanda hano. Murareba hano hari paint, nimba mureba neza hano hari ijambo paint, hano hari ijambo paint muri kureba. Njyewe mfiteho udupaint 12. Yego, tugendane neza. Mbo urareba hari ahantu hanjye rero nafatishije harimo déjà, urareba bampaye 10. Nyikanda kuri paint bwa mwanya, nyikanda kuri paint kuko hano kano kantu kimukiye, kanda paint 10, ahantu hatari umuhondo hose, ahantu hatari umuhondo hose paint. Uri kubona ko 10 déjà twari dufite 1071, ariko nyine kubera turi nta muhondo uhari turahafatishije 10. Ucungana nako kataravaho ugahita ukanda 10. Uko ukanze urutoki haba hari ikibazo uhita ubibona, 10 déjà urabibona uko tugenda dukanda ahantu hose 10 urabibona. Waswata uhita ubona uzamuye 0. Ubwo inshuro yawe ikaba ipfuye ubusa, sibyo? Urimura neza 10, uri kubibona ahantu hatagiye hari umuhondo hose 10, urabibona? Ugenda wimura ako kantu ahantu ubona nyine hari utuntu tutari kugenda, uragenda urabiba umugono, mbese ubiba umugono. 10 ndapfuye aho. Urareba energy zose zishize, urarindira energy ziza nyuma y'iminota 2. Nyuma y'iminota 2 urareba twatangiye dufite 1071, déjà urareba nkoreye angahe? Nkoreye amapixel agera muri 30. Nawe wakora. So ikintu rero nagira ngo mbabwire, abantu banjye, ndakeka mwasobanukiwe. Icyo mutasobanukiwe muri comment, ikindi mwinjire muri groupe ya WhatsApp, ndayipininga. Ciao ciao, kandi mwibuke gukora subscribe kugira ngo tujye duhorana mu biganiro bya buri munsi. Ciao ciao. Ndakeka ari ibi karaga karako, inshuti za Beats Medit.